Ni mu murenge wa Gitega mu mujyi wa Kigali mu kagari ka Kora. Nibwo umugabo witwa Dieudonné warucumbitse muri aka gace inzu yaje gufatwa n'inkongi y'umuriro bikaza kurangira ibyarimo byose bihiye bigakongoka nk'uko bamwe mu baturage babonye iby'inkongi babidutangarije. Njewe nari ndi hano imbabura yari irambitse hano ndi moneka no mu guteka ngo nabiretse televiziyo mu nzu nta kintu cyarimo kinacaginze cyakivuga. Nubwo ngiye mbamagaza hano mu gakari ngize mu gakari numva utundi tumwe turahindira ngiye ngira ngo ni imashini numu kugiye ni imashini ubwo ngiye aho bye mutima numva biranyanze munda nungarutse mu guhagara hano hano hari umuntu wari urimo umesa nwa mesa nawe ngiye nise hano ko ni kumva hari ibintu biri kunuka uca hari ibyo ucanye arambye ati nabyo nubwo aho nkingu aho nkebutse deba hano hejuru mbona ku mabati harimo harahinda no bihinda ndakingura nkinguye mbona hejuru ya televiziyo umuriro muraka byasagambye ubwo nubwo nambaza abantu abantu nabo bamanza babipinga ndagumya ndasakuza ndabamagara aho baziye baza byagenze gute ibingibi twari turi ku muhanda twumva uriya mwana arimo kuvuza induru tujemo dusanga arimo umuriro mwinshi cyane intebe zafashwe ariko ntitwamenya ikintu cyaba kibi cyabiteye niba yaratetse simbizi ariko ikibazo twazimije tumena amazi. Aba baturage kandi bakomeza bagaragaza yuko polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe kuzimya inkongi iyo ritabarira igihe bitari gushya byose ngo bikongoke ikintu twadusaba n'ubufasha ku bintu byaba byangiritse muri rusange polisi ntabwo yazigiye kuko yaje kimwe cy'ibintu byagakuri kuramuka byangiritse ariko niko bimeze kuko polisi zaje abaturage bamaze kuzimya inzu yo hepfo hatangiye gufatwa polisi za by'inkaho byari byazimye birangiye ibindi zimije byarangiye iyo ibitiza polisi igihe twayihamagariye biba byarangiye nta n'ikintu cyari gushya cyane kuvuga ngo polisi ihageze twebwe twamaze kuzimya icyari gisigaye benda bagahoboshejeho ubushyuhe bwari buhari gusa nubwo ibyari biri muri inzu byose byahiye hakabaje kugaragara kimwe mu gitabo cy'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana kizwi nka kantike kitigeze gifatwa n'inkongi y'umuriro ariho bamwe mu baturage bavuze yuko icyari gitangaza cy'Imana kuba iki gitabo kitigeze gifatwa n'iyi nkongi. Remy Ngabo Nziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Muhindu ukora hariya ruguru niwe uzajya kizimya myoto iriya y'ifu iratera n'urumuri hano turarufite birimo byaka ni ukuvuga ngo ubwo byanze nibwo ahise asubirayo noneho sinzi birashyize muri kizimyamyoto by'amazi niba ari amata niba ari amazi sinzi. Iyi nkongi y'umuriro yibasiye iyi modoka mu bwoko bwa Toyota Hiace yari ifite plaque RAA 738 wa yarigeze mu mujyi rwagati munsi y'inyubako izwi nka KCT aho yari isanzwe itwara amaji ifite ibirango bya Gasuku Service Company Limited. Ababonye iby'iyi nkongi baganiriye na BTN TV badushimangiriye uko byagenze ngo kuko babonye umushoferi ava muri iyi modoka agakinagira akiruka ngo nabo bagatabara bwangu umucuruzi wari uri hafi aha w'Umuhinde ngo akazana kizimyamwoto akabasha guhosha iby'iyi nkongi bakaba bifatiye ku gahanga polisi ngo kuko yaje kuzimya ikerewe. Ngiye kubona imodoka iraturitse tubona iratse mu by'ukuri dukozeho bwabaga ariko umuzungu aradufashije kuyizimya Umuhinde yadufashije arayizimya cyane amva ntakatagize kabisa bazamushimira polisi yageze n'ubundi ari ukuzimya ibyarangiye ntangije gushya polisi wagira ngo ituye ikarongi umuzungu niwe yijimije gusa baje kuyoza gusa urabona ni abatabazi buri Kigali kabisa baba basanze ivumbi kabisa biba byarangiye imodoka rwose bihiye rwose uriya Muhinde atahaba rero imodoka rwose Muhinde ni ukoze akazi polisi isanze byarangiye tu nitwe twanayifinitire imodoka twari ku muhanda yahereye hano iramanuka ishaka kugwa ngo izindi modoka nta wundi muntu wari abandi bagabo natwe twese tukaba turi uruhande dufata imodoka turayisunika ntabwo twatinya umuriro ariko twageze ubwoba yaturitse turirukanka twese turagwirirana nyine nuko bimeze polisi yaje ariko yatabara iriya irashaje.
Amakuru y'inkongi yongeye gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Sylvestre Twajamahoro aho yavuze ko polisi yatabaye bwangu iyi modoka yarije gupakira amaji ya kampani y'Inyange ngo ijye kuyacuruza ngariko icyateye inkongi kikaba kitaramenyekana. Inkongi yamenyekanye ku makuru yatanzwe n'abaturage ni imodoka yo mu bwoko bwa minibus yari ifite plaque RAA 2038 wa imodoka yari itwawe n'uwitwa Ntampaka Edouard w'imyaka 38 ikaba yari ije gupakira ibicuruzwa by'Inyange aho yari isanzwe ibipakira hariya mu mujyi imbere yo kwa Rubangura ihageze ifatwa n'inkongi y'umuriro ariko ku bw'amahirwe nta muntu wakomerekeyemo umushoferi wenyine gusa. Icyateye impanuka rero ntikiramenyekana ariko ikimara gufatwa n'inkongi y'umuriro bamenyesheje ishami rizimya inkongi z'umuriro muri polisi bifatanyije n'abaturage babasha kuzimya imodoka ntago yangiritse cyane. Hakomeje kugaragara ikibazo cy'inkongi zirimo kwibasira imodoka, murabona birimo guterwa n'iki? Kubona ku yandi maperereza yakozwe ku zindi zahiye, murabona ikibazo cy'inkongi kiri guterwa n'iki? Ntabwo wahita uvuga kuko hari ibyo isuzuma rigaragaza nyuma yo kureba icyateye inkongi, ariko muri rusange ahanini ngira ngo harimo n'imodoka zigiye zishaje kuko biragaragara kenshi na kenshi usanga binini bituruka ku nsinga ziba zitarafatanyijwe neza mu modoka se cyangwa ubundi burwayi bifite baba batarabashije gusuzumisha neza. Yaboneho kugira inama abafite ibinyabiziga kuzajya bagana ikigo gishinzwe gusuzuma ubuziranenge bw'ibinyabiziga mu rwego rwo kwirinda impanuka nk'izi. Inama no gukomeza gukangurira abatwara ibinyabiziga mu gihe batwaye ibinyabiziga kwibuka yuko bagiye mu muhanda bakareba niba yujuje ibisabwa, niba imodoka irimo amavuta, niba imipira y'imodoka nta kibazo feri zifata neza, kandi bakarushaho kugana ikigo gisuzuma ubuziranenge bw'ibinyabiziga. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Ni ku isaha ya saa tanu z'amanywa tukaba tugeze mu isoko rya Gahunga riherereye mu murenge wa Gahunga w'akarere ka Burera. Dusanganiwe n'umwijima muri iri soko kubera ko nta mashanyarazi aririmo, ku buryo bitakorohera umuntu guhita mu ibara ry'umwenda ashaka kugura bitewe n'umwijima. Abacururiza muri iri soko ndetse n'abaza kurihahiramo baravuga ko kuri iri soko nta muriro w'amashanyarazi washyizwemo, ngo ari ikibazo kibabangamiye cyane, dore ko ngo iri soko ricyubakwa ryari ryarashyizwemo insinga nk'ikimenyetso ko rishobora kuzazanwamo umuriro w'amashanyarazi, ariko ngo byarangiriye aho abaturage bategereza kuryashyirwamo amashanyarazi baraheba, bigera naho za nsinga zari zarashyizwemo abajura baza kuziba izindi barazangiza. Isoko rero tubangamiye ko nta mashanyarazi gabaga arimo. Iri soko baryese tayimbere bakimara kuryubaka bamanikamo insinga, bamanikamo nantuza na za mpuru zo kujya zaka, bageze nyuma batera iyo ngiyo ntabwo bigeze barikora, na nubwo nta shanyarazi na rimwe ririmo. Bararyesetaye, amaze kuryesetaye ntibashyiramo umuriro, ntibashyiramo amatara. Ubona abantu barimo hagati n'ibisambi biba bije birabiba, ntibabibone kubera ko nta matara gabaga arimo. Haba harimo n'umwijima mwinshi, kujya n'umujura atakwiba ngo bimeze. Oya mucuruzi rese wacuza mwimwe. Mu mwijima ukagurisha estarasiyo yari irimo n'uduhombo tumwe, estarasiyo yari irimo ariko kubera uburangare kuko ntabwo bahise bashyiraho umuriro, kubera uburangare barabyibye. Ni igihombo tugira hari kubona umwijima se umukire yaza mu mwijima n'uwe nta mukire waza mu mwijima, umukire se yaza mu mwijima gusa, mbese mu mwijima yakwitegereza umwenda yawe umenya yawubona akabisaba kujya ngo umukongereze guca, keretse ufite ka telefone ukamukongereza hari niho bakagura, niba ufite ka telefone uhita ugakongeza akakareba neza. Imbogamizi irimo ni uko nk'igihe waje kureba nk'icyo ushaka mu iri soko ugasanga hejuru y'uwo umwijima uba urimo, wareba umwenda uko wawutekereje ko ariko wari gusa uko iforume yawo, ugasanga si wo ugeze mu rugo ugasanga niba rudashaka ukagira baguhinduriye. Ubwo rero ari ahantu hari kubona, wareba ibara ushaka wagera mu rugo ugasanga niryo wahisemo kubera ko hari uri kurireba.
Aba baturage barasaba ko muri risoko hashyirwa amashanyarazi kugira ngo bareke kujya bakorera cyangwa se bahahira mu icuraburindi kandi bari kumanywa. Cyo twasaba nuko bari kora bagashyiramo amashanyarazi n'abantu bajya gutandika hagati bakaja baracuza bari kure. Turasaba ubuyobozi bw'akarere kugira ngo iri soko burivugurure barizamure doro kuri tebekereye riri nko hasi barizamure bashiremo amabati abona kugira ngo umukiriye ahazaje aragera hose abone ico ashaka ari kukirebana. Kuri iki kibazo umuyobozi wungirije wa karere ka Burera ushinzwe iterambere ry'ubukungu Nshimiyimana Jean Baptiste yavuze ko hari igikorwa giteganyijwe cyo gusana isoko rya Gahunga kizajyana no kurishyiramo amashanyarazi kugira ngo abaturage barihahiramo ndetse n'abari koreramo bajye bakorera habona. Twari twasabye abatekinisiye ngo turebere ibikenewe n'uko abaturage byafasha abaturage nabyo bizahindurwa mu nyungu z'umukiriya z'umuguzi z'umucuruzi bizajyanirana ku buryo naho tuzadukora tugashyiraho amabatakwiriye ndetse n'uburyo urumuri rwagira rwagaragaza mu isoko. Bitewe no kuba nta mashanyarazi ari muri isoko rya Gahunga ngo bituma abaricururizamo bataha kare kandi bakagombye gukora amasaha menshi bigatuma badindira mu iterambere kandi ngo isoko rya Gahunga riri mu masoko afitiye akamaro akarere kubera ko ryitabirwa n'abantu benshi baturutse hirya no hino haba mu karere ka Burera ndetse no mu tundi turere byegeranye. Aba baturage rero bakaba bavuga ko iyo yakabaye impamvu yo gutuma isoko ryitabwaho kugira ngo rikomeze guteza imbere abaturage baba barikoreramo ndetse n'abaza kurihahiramo. Gaston Nirembere, BTN TV.